Mercedes FLN en fait ni kintu twatangiye Mercedes d'abord muri 2016 mu kwezi kwa 11 twari rero organisation cyangwa amashyaka abiri ariyo yari CNRD ubwiyunge na PDR ihumure icyo gihe CNRD yari yobowe na Wilson irategeka ni gihe rero wari uyoboye PDR ihumure nyuma y'imishyikirano miremire waje kumvikana yuko tujye gukora platform iyo platform ikaba ihuzwa cyane cyane n'ibintu bitanu twari twasezeranye gukorana ibyo bintu bitanu icya mbere ni kiriya bari abahungu bakora ndavuga abo biriya bo ku isambu noneho icya kabiri kikaba ikintu cya diplomasi icya gatatu rero cyari mobilisation icya kane cyari communication icya gatanu cyari finance nibyo bintu bitanu cyane cyane twari twemeranijwe yuko twarakoranye rero noneho mu mpera z'umwaka 2017 nibwo abavandimwe bo muri RRM nabo badusanze baravuga bati twagira ngo natwe twifatanye namo noneho platforme yanyu yari irimo amashyaka abiri dukorane turi batatu ubwo rero twaraganiriye tugirana ibiganiro bitaziguye kwemeranwa yuko tugiye gukorana hari mu kwezi kwa gatatu kwa 2018 tumaze rero kwemeranwa yuko tugiye gukorana twaratangiye ndetse biranashyuha ubwo tumaze kuba organisation eshatu nibwo twavuze tuti aba bahungu bacu aba basirikare ba MRCD tuzabita bande ubwo mu nama ya batatu aribo nkuko nabivuze CNR dubwiyunge PDR ihumure na RRM twumvikanye yuko tugiye kubita FLN kuva mu kwezi kwa gatanu rero kwa 2018 nibwo ijambo FLN ryabayeho nibwo bari abahungu biswe FLN tumaze rero kubaha izina nibwo ndetse na mpamvu twabaha iryo zina cyane cyane nuko na RRM yari igiye kuzanamwo abayo noneho kugira ngo noneho tube turi abantu b'amashyaka yose kandi n'icyo ngicyo cyo kubazana cyarakuzwe noneho rero ubwo dutangira kuba FLN abahungu bacu batangira kuba FLN kuva icyo gihe mu kwezi kwa gatanu kwa 2018 ari uko RRM ijemo nizo mpamvu rero twavuze MRCD FLN ntabwo ari PDR FLN ntabwo ari RRM FLN ni MRCD FLN kuko twumvikanye ko des FLN n'ubundi atari za organisation imwe ahubwo ari za organisation enye eshatu d'abord hakugeza umunsi twakiriye RDI Rwanda rwiza ku itariki ya 18 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2019 nabo rero baza ari abamambure ba part entière ba MRCD abo bantu turakorana kugeza n'uyu munsi turacyakorana iby'ingabo za FLN nubwo babivuze neza nta nubwo twaza kubivuga ari kurusha perezida wa PDR ingabo za FLN ntabwo ari ingabo z'abasirikare bo muri CNRD icyo kigomba kumvikana gityo abanyarwanda bakunze kwibeshya cyane ingabo z'igihugu ni ingabo za rubanda ntabwo agatsiko akariho kose kavuga ko kashyizeho ingabo iki gihe ntabwo twaba
tugishoboye no kugira urugamba rushobora kugira kubyo twifuza niba wabivuze na neza niwe wabuze turashaka kumenya izo ngabo niba ari iz'abasirikare cyangwa se niba ari iz'abantu niba ari iza rubanda ni iza rubanda kuko uwavuga ko ingabo ari ize yababeshye ku buryo bubiri ku buryo icya mbere ni uko ni uburyo abanyarwanda babitekerezaho nubwo ko ingabo ari iz'igihugu iteka ryose niyo zaba zishaka kubohora ntabwo zibohorera agatsiko nta nubwo zibohorera akarere kaba ko hagati uburengerazuba cyangwa se kaba aho izuba rituruka ingabo ni iza rwanda iyo ngicyo kiri ubutwijuje gutyo ku buryo bwa kabiri rero ku buryo bwa kabiri ni byasobanuwe na perezida wa PDR avuga uburyo izo ngabo zashyizweho yabivuze mu magambo meza kandi make avuga ko nta wigeze ashyiraho ngo avuge ko ingabo ari za CNLD zari zibaye ingabo z'impuzamashyaka ahagarariye rubanda n'ingabo za ibyo bintu ntabwo ubuse nabonye kuko ari njyewe bihaye no kubisobanura namenya nsobanurira nke abantu bo muri RLM ko ingabo twazihaye abantu bamwe baziyitiriye ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ndagira ngo nabo ngabo bavuga ko ari izabo kandi wenda kuko bakaba banashima cyangwa se bashimagiza ibikorwa bashobora kuzikoresha nabo ni abanyarwanda intambara barwana si yabo ni intambara y'abanyarwanda ndagira ngo tejo hatazagira umunyarwanda uvuga ngo ba bantu baritandukanije se dutandukanywa nanjye ninde udutandukanya nawe mbona ikindi mwigeze kumuvuga muti umukuru w'izo ngabo yavuze yafashe ijambo ngo aravuga ngo ingabo ngo ni izabo mbese ngo abandi basigare bari gusumba ibyinshoboka reka twakurikira urwenya ariko mwebwe mwumva bishoboka se hari uburyo bugomba gukorwa buba bwumvikanweho n'amashyaka ntabwo abantu baba barashyize hamwe umwe ngo mvuyemo njyanye n'ibyanyu twize twari dusangiye mu kizungu barandika ntabwo bavugira ku maradiyo aya yateye ugende ubwenge ngo umuntu igashyire kuri YouTube sha kagende hanyuma baze kumva ari uko bikorwa ariko tugomba ubwubahane tugomba guhura tukumvikana iyo tutumvikana ukabisinyira undi yabyemeranye ariko ibi ngibi ntabwo twabikora sinamye ko nanjye noneho ntabwo nari kubakira bari kuvuga ngo nabatutsi ntabwo ariko ntabwo twakora dutyo muzareke dukure nk'abantu bafite ubushake bwo kubaka badafite ubushake bwo gusenya badafite n'ubushake bwo gusabuta ibintu turimo ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibyo gukinisha nta na dekararasiyo nka bene ziriya zagombye gukorwa ari ibintu nko kubyo abantu bumva ko bafite ikintu bagamije amagambo yanjye akaba ari ayo ngayo ndagira ngo kuri icyo kibazo cyawe ugishimire kuko wavuze neza ubuti ubundi ingabo ntizigomba kuba iz'ishyaka yewe nta nubwo zigomba kuba iz'impuzamashyaka ingabo ni iz'igihugu ingabo ni iza rubanda ese FLN ko numva muvuga cyane ko ari za MLCD muti FLN MLCD FLN MLCD FLN ni za FLN ni za MLCD cyangwa ni zacu twese nk'abanyarwanda gana nsenga rero nagira ngo rwose nguhumurize ntabwo twakoze FLN za MLCD FLN twashyizeho mu matari mu kwezi kwa gatanu kwa 2018 za refereni zihagarariye umunyarwanda wese nawe nanjye n'abandi twese turi kumwe n'abo tutari kumwe turi na twese turimo gusa ziswe efereni emese defereni kuko aya mashyaka atatu ariyo yagize iyo initiative ayo yari ari muri intuza muri FLN nyapado muri MLCD niyo yagize initiative yo gutekereza kuri icyo kintu cyitwa FLN
ariko ibyo twatekereje ni iby'abanyarwanda twese ntabwo ari ibintu bya MLCD gusa ntabwo ari umwihariko icyifuzo nuko ahubwo kuva nonaha nejo nejo bundi natwe twese twumva ko twiyumva twireba tukibona muri FRN murakoze rero afose twagiramungu nyine yagiye avuga abagize MRCD nyine narakunze rwose n'uburyo bwana Paul Rusesabagina yasobanuye amateka yimbuza amashyaka aho rwose yagiye amateka simisubiramo ariko yaragaragaje ko hari ubu muri kano kanya tuvugana harimo CNRD PDR RRM na RDI ariko kuri ruhande nk'abanyamakuru badufite amatsiko tugera tubona amakuru ava hirya no hino agaragaza ko mu by'ukuri CNRD ishobora kuba itakirimo ino muri MLCD cyangwa se ndetse hari naho rwose bigaragara abavuga bati n'ahandi kuzira impande uvuga bati CNRD FLN ese koko muri kano kanya mwatwemeza rwose ku buryo butomoye ku buryo budaziciye ku ruhande ko nta kibazo kiri muri MLCD muri kano kanya kibazo kirekiranye no kwa mutumvikana cyangwa se hari amashyaka amwe arimo gusa nkaho yavamo ese koko nta bibazo mufite muri MLCD mu yandi magambo ese CNRD muracyari kumwe akaba ari nazo mpamvu wabonye nsa naho ngiye ku ruhande igihe twavugaga yuko ari byo muri 2020 ku itariki ya mbere ukwezi kwa karindwi CNRD twashushe naho tugirana ibibazo ndumva nababwiye ibyo twasezeranye yuko ibintu bitanu twari twasezeranye yuko baze tuzakorana muri ibyo bintu bitanu rero hari harimo na communication tugize dutya rero twari twarashyizeho aba porte parole hari porte parole ya politique ariyo twashinze RDI Rwanda rwiza ikaba ikorwa na Faustin Twagiramungu ari nawe turi kumwe hano muri ino nama uyu munsi hakaba rero tumaze gushyiraho na FRN muri 2018 porte parole ya FRN twayihaye RRM ntawuyoboye yuko Sankara yakoze ibi bintu igihe kinini cyane ariwe porte parole wa FRN kugeza igihe Imana ikomeze kumuba bugufi bagira kugeza igihe uduca tuje turamuruba turamujyana ariko nabwo twashyizeho Herman nanone wa RRM aje gusimbura Sankara donc urumva twarakoranaga icyo gihe muri communication abo bantu kugeza igihe runaka nibo bari bayoboye ibintu byo by'ubuvugizi hari igihe rero cyageze noneho CNRD ikora isa naho itangiye gukora ibintu byayo ku giti cyayo noneho ifungura radio yiswe ubwiyunge tubona CNRD irimo irakora za communique tubona CNRD mu yandi magambo itagikorana na itagikorera muri MLCD ubumwe ari nayo platforme yacu twese dukoreramo icyo gihe rero muri iyo periode ko kugeza ku itariki ya 30 y'ukwezi kwa gatandatu MLCD yari iyobowe na CNRD igihe rero kigeze twaje kubona ibyo turimo bitari bwavanse abantu batangiye buri wese gukora ibye ku giti cye n'undatangiye kubikora ku giti cye tuti ibi ngibi ntabwo bizavansa impuzamashyaka tubonye rero bitazavansa impuzamashyaka niko nibwo twahisemo icyo gihe noneho tubonye ibintu bitavansa turavuga tuti nimuze ibintu tubiganireho kumvise n'abasirikare batangiye kwandikira abayobozi b'amashyaka kandi batatubareba ntitubumve bavuga ubwo ahubwo ukabumva kuri radio ubwiyunge
noneho turavuga tuti nimuze dutumize dusabe umuyobozi mukuru wa CNRD ubwiyunge la presidente kuko ari we wari uyoboye impuzamashyaka noneho tumusabe kuduhuza dukore amanama ibi bintu aba bantu bari batubwira mu nyandiko baze babitubwire mu nama ndumva ari jyewe wakoze iyo note bwa mbere noneho mbanza hari ku tariki ya 17 y'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka noneho iyo note ndayohereza ku rubuga twahuriragaho nk'abantu b'abayobozi bakuru iyo note nta gisubizo yabonye hashize iminsi nk'icumi noneho twandika nk'amashyaka atatu ariyo muri kumwe uyu munsi dusaba twandikira nanone twibutsa ya note yanjye twandikira nanone la presidente wa CNRD tumusaba noneho nk'amashyaka yuko yadutumira muri cadre ya bureau restre ni ukuvuga abaperezidant n'abanyamabanga bakuru noneho tukaza tukicarana ibi bibazo bihari abantu bakabicogoga bakabiganiraho bakabibonera ibisubizo nanone iyo barwa ntabwo yigeze igira suite nkuko mwabibonye kuko ndumva nibarwa ya nyuma twabandikiye mugomba kuba mufite kopi yayo ubwo rero icyo gihe tutabutubonye nayo nta suite ihawe twarongeye nanone turamwandikira tuti MRCD ifite instance supreme ariyo iri hejuru y'izindi zose iyo rero ni college de president ikibazo cyananiranye cyakomeye gisobanurwa ubundi tugisumeta kuri instance de president tuti madame la presidente tugirire neza noneho iki kibazo tukiganire muri cadre plus restreint kandi yo hejuru cyane ifata imyanzuro ya nyuma umudamu nanone nta suite twabonye tubonyero nta suite dufite nibwo twanditse yabarwa mwabonye mugomba kuba mufite za kopi mutazifite twaza kuzibaha ya yindi ibabwira iti twebwe twararebye tubona mwe mwarishyize ku ruhande muri mu bintu byanyu murimo mukora za communication zanyu kwazo ni nabwo mwumvise n'ibiganiro bya bari abayobozi bitwa ko biyita abayobozi ba FRN baje va kuko ariko bagasa naho bari ku ruhande nabo basa na babiri bakorana na CNRD bari mu kiganiro cya Jeva yatanze kuri radio ubwiyunge nanone binyuranye n'amasezerano twagiranye ya communication nibwo mwumvise n'ikiganiro cya Hamada n'ibindi byindi byinshi byakurikiyeho twarababwiye tuti biragaragara yuko mutagishaka gukorana natwe ntabwo rero ari amabanga niyo barwa mwarayibonye nizo communication zose byinshi ntabwo ari ngombwa ko tuziha abantu bose ntibyari na ngombwa yuko n'ubu ngubu si na ngombwa ko tuziha abantu bose kuko umwanzuro urahari niyo barwa ya nyuma ibwira abantu iti turabona mutakiri kumwe natwe kandi nayo kuva yandikwa kugeza aho turimo tuvugira ahangaha nta gisubizo yigeze ibona mu yandi magambo rero ubu ngubu MRCD irimo irakora itari kumwe na CNRD akaba ari nazo mpamvu nta mu representant wa CNRD mwabonye muri iyi nama ya none nashubije ikibazo cyawe se bwana Sebahire bose murabisobanuye ku buryo bwumvikana kuko tugombaga dusa nkaho turimo kwica ku ruhande tutarimo tubyerura kandi tuzi ko nk'abanyamakuru tuba dufite abantu tujya tuvugana amakuru atandukanye tuzi ko harimo ibibazo tubizi neza rwose gusa rero n'umuntu akibaza rero use uru rujijo tugiye kujyamo se ko ku ruhande rumwe baravuga bati CNRD FLN natwe ko muteraniye aha ngaha muri abayobozi b'amashyaka atatu mukavuga muti MRCD ni twebwe kandi natwe duhagarariye
nyine mu byukuri na ko FN ni yacu mu byukuri ngaruka kuri cyabazo Sengari yabaje mu kanya ati mu byukuri wenda sa nkawe kibaje akitwi ku Rwanda n'ozo finaloma FN ni yande irekora nandi mwabo bubumbi ndamara cyane bitte bibiri biragenda gute ko nakabazo kambere numva nakamatsu gusana ariko no kibazo fundamentale none ndiye mbazire ko gikomeye none kuri mundo atakwa nabandi ugasanga bigenda hacikamo ico buri munsi kurushaho kuno kuntu usanga ahubwo abantu kugira ngo uhuze imbaraga bashyira hamwe bahuze ibitekerezo ahubwo ugende bishobora gukwanyuka rwose murabona bizerekeza hehe ndakibaza mwese ndumva nta kindi kibazo ndongera kubaza murakoze ndareka abandi nabo bazindwa konzi ko bihari murakoze hagato kana mwatubwiye zira yangirwa kabiri ntabwo badusubije ikibazo cyangwa urabaza nazinanze gunca abayobozi bi abayobozi ba binama te bahire uri harira ijambo ndagiye rwose narangije icyo kibazo cyawe afata umunota umwe kugira ngo agusubize koko hari abandi benshi bategereje ndasubiza icya mbere noneho yenda nasaba muze yuko asubiza icya kabiri ikibazo cya mbere se bahire aribaza ati FN ni yandi kiroroshye mu biganiro byose twatanze kuva twatangira twababwiye yuko FN yabayeho mu kwezi kwa gatanu mu 2018 iremwa n'abayobozi ba MRCD abayobozi ba MRCD bari batatu hari president wa CNRD ubwiyunge koko CNRD ikayigiraho uruhare runini hari president wa RRM ari nawe twahise tugira porte parole wa FRN hari nange president wa PDL no tubikora duhitamo twemeza gukora FRN undi muntu rero wakwita FRN yuko ari propriété ye yaba mu imbere y'abantu n'Imana hari yaba akosheje kuko ifo kureba icyo gihe ifo gufata ikintu cyose tukagishyira aho cyakorewe no mu gihe cyakorewe igihe cyakorewe rero naho cyakorewe cyakozwe na mashyaka atatu uyu munsi rero nta shyaka rimwe ntabwo PDL ishobora kuvuga ngo ni PDL FRN ntabwo RRM ishobora kuvuga ngo ni RRM FRN RDI ntishobora kuvuga ngo ni RDI FRN cyangwa na PDL ntishobora kuvuga ngo ni PDL FRN FRN ni marque de pose mu yandi magambo ya MRCD ubumwe murakoze.